ikintu cya mbere nakora bangiza umuvugizi wa ADEPR icya mbere ndakura he sinayobora ADEPR nyiyoboresheje Bibiliya yonyine nayoboza n'imbunda no nta muntu nabanza ngewe nkajya ku ikosi reka nze nkubwire umuntu uyobora ADEPR ko ari igihangange reka nze nkubwire ndashaka kuba umuvugizi wa ADEPR w'umunsi umwe mama Charlene umuvugizi wa ADEPR umunsi umwe ADEPR nshaka kukubwira ngo ni itorero ridafite aho rihuriye nayo ujya ubona nafata abahanuzi bo muri ADEPR nasiga bangahe nafatira imyanzuro abantu baza kuvuga ubutumwa kuri YouTube nabaza guhanura ngo Imana yabatumye no mu bintu bazakurikirana nkuko bagabanyije abakozi kandi narakemeye ko kugabanya abakozi Ezayi ni yubahwe kuza kuri kamera nkaza ADEPR yari ya kera yarapfuye uribeshye bira bintu mbibona nk'ubugwari nkuko utaza gusebya mama wawe mama ni umusinzi asambana n'abagabo basaza banjye n'abajura nkuko utaza kuvuga ibyo bintu hano ntago ari ukwiye kuzana ADEPR hano Reka dutangire tubaha ikaze mu kiganiro cyiza cyane tugiye kugirana na mama Charlene nkuko mumubona imbere ya kamera. Karibu mubyeyi. Ntabwo turi busenge noneho. Oya turasenga ariko banza utangire. Nta kibazo. Reka tuba twanabyutse dusenga. Abantu be bagira imihango baba baratondetse ku murongo ngo niwaza kuvuga udafite Bibiliya mu ntoki. Ariko izo mu ntoki zigiye guta agaciro nimushaka muzibike mu mutima. Hanyuma ndasuhuza inshuti zanjye hari abantu udaheruka gusuhuza. Abahese. Jubanyibutse. Abahese abasirikare. N'abapolisi. Rero kurangiza ikiganiro ntasuhuje abasirikare ni ikosa rikomeye. Yego. Kuko ari wowe ufite ubwonko buto bwa hafi. Butoya. Ibyo nyibutse. Ubwonko bwanjye ni buto. Oya, we ni butoya. Aryo ubwo nari kuvuga bucyoroshye se cyangwa bugifata vuba. Cyo nishatse kuvuga. Ujye unyibutse. Yego. Hanyuma ngiye gusuhuza ariko mpereye kuri bo. Yego. Uko mbere y'abakunzi banjye n'abafana banjye. Ako mbere ya byose nambaye neza. Mbere yuko basuhuza icyangwe. Cyangwe kiriho kabisa. Ndi mama cyangwe. Akagofero. Hari umuntu nzi ngo witwa papa cyangwe. Ndashaka kuzitwa mama cyangwe. Ni bande bakwambika mama Charlene? Abantu banyambika ni muri Alpha Boutique. Ariko ni muri Alpha. Nabo bavuga neza se. Bazi kwakira neza abantu babagana. Ariko se hari umuntu washobora atazi gutanga kaye. Ngewe yunzanyeho umutwe munini. Yaba ari inyanya nkugurira, yaba ari service nkwaka. Sinjya mbasha kwihangana abantu bamfata nabi. Kuko ibyo ucuruza hari abandi babicuruza. Mba nkeneye yo mama Charlene karibu di. Muri Alpha bazi gutanga keya cyane. Habamo umumama w'imfura. Ufite ubupfura bwo ku mutima no ku mubiri na discipline kandi umukire Alpha Boutique nzajya kugurirayo akarabo kanjye ariko di ubu ntago nigeze mpakubwira ngo haye Korodina we namaruhanye butse ariko nahi nzajyayo ntacyo oya sofite nimero yaho reka nkubwire hakurangire uze kubihuza yego hoya ntacyo warebaga ikiganiro ariko turaza no kureba ntuzana nimero zawo ibaza ukuntu mpibajye ubundi babaga muri shike oya ifite na nimero yego mbese hagize n'umuntu hashaka yanampamagara ngiye maze nanaguherekeza nkakujyanayo ariko menya bagufata neza bamfata ngewe iyo umuntu yambwiye neza rwose aba yanshoboye kuko ntago njye ashaka umuntu wambwira nabi kuyanjye nakuze umufungo mba natanze umufungo wanjye umuntu abakwiye kumbwira neza yego ngo bakorera he rero hano bakorera nahibagiwe si ukukubeshya ariko KBC kuri KBC ni he hariya hafi ya convention urakagira abana yego abahungu n'abakobwa kuri KBC hariya urabona hari
etaje irimo aho Simba bacururiza, aho Simba ikorera, ucinjira no hejuru gutya tubona ahantu handitse neza Alpha Boutique, ni hariya naho nta handi, kurambyaye de, yego niho rero bimukiye. Yego hanyuma rero ruri gusuhuza abapolisi n'abasirikare n'abadasose nabo baze kubyungukiramo. Oya, bo ntago ndibo basuhuze muri uyu mwanya, bo nuko basuhuza muri rusange. Oya, yego n'abapolisi n'abasirikare, ntago tuvanga ibintu, abasekirite n'umwanya wabo n'abanyerondo baranaho badufitiye umumaro, ariko umusirikare sha wajya guhita umwomeka undi muntu ku ruhande babukosheje, nibo ndibo banzi abasirikare. Ahubwo buriya shaho hari ahantu hakomakomeye baba bari, urahera muri battalion, ndahera muri batayo mbamo ndasuhuza aba 5 battalion bo musiko umenya ko bivuga ba 5 battalion, aba 5 mwese twabanaga muri batayo tubana nako. Yego ndasuhuza 5 battalion musiko musikoi, ariko mwaka ngutangiye neza, tunabasalimia sana, turabashuhuje. Saliyoti inga ndiye kubizi cya gikumwe aho niho nari kugufatira. Yego rata turabashuhuje rata, ndagakopera turabashuhuje. Impamvu rero ntajya nibagirwa abo muri Nyungwe, yego nuko nge nabo dufitanye amateka, narabikubwiye mu kiganiro cyashize. Yego baba hano hakomeye haba imbeho, hakonja cyane, ariko iyo bahahagaze sha ntumenya ko uziko iyo bahahagaze baba bameze nk'abari mu mujyi wa Kigali kubera urukundo, n'imyitozo n'urukundo bakunda igihugu. Hakaba ababa mu Bigogwe, akwanyibukije andi hano hakomeye nyine mu Bigogwe. Mu Bigogwe handi ni hehe haba abasirikare hakomeye, kusesi ku mipaka. Cyokora na muri civilian ku mupaka, ubwo sesi ku mipaka. Oya ndi umusivile rwose, nta makuru mba mfite. ariko hari aho nzi bita Rwandezi. Yego mu gihuru hano hakomeye. Yego turabashuhuje na hano urenze Nyamata ukomeza hirya za Bugesera, hirya hari ahandi nabonye. Yego ntago twaharondora ngo tuhamenye, ariko nzahabaza amazina nyandike nge nza kubasuhuza. Ubwo rero abasirikare bari muri iki gihugu cy'u Rwanda, ariko nimvuga abasirikare n'abasirikare baba mu bindi bihugu kandi barwanirira umutekano batari mu nyungu zabo bwite, bose mba mbashuhuje. N'abagiye gucunga umutekano, kugarura amahoro mu bindi bihugu, aho bagiye gutanga icyo bita umusada, support. Kandi ndabasabiye ngo Munyezi Mungu ajya baha support, ajya babera amaboko, ababere imbaraga, ababere ubwenge, ababere ibitekerezo, aho mukandagiye hose mujye mutsinda mu izina rya Yesu. Hanyuma ndasuhuza n'abapolisi. Ngewe iyo ututse umupolisi turi kumwe bajye babivuga ntari kumwe nabo. Abapolisi ngewe bampaye perime bangoye. Bakugoye se ngo baguhiye ubuntu, ariko yewe hakoze ko nanjye ntubona ko nakoze inshuro zigera muri 3 zose. Hanyuma iyo umuntu abuze diplome bwa mbere ntasubiramo kongera baragukubereye, barakwiciye. Oya reka tuvuge ngo bubahwe vraiment, baguha ikintu wakoreye wavunikiye. Wenda uzaba ukoze 7 cyangwa 8 bajye none nimba utarabyiga ngo bifate, reka nze nkubwire Spiriye wazagonga imodoka z'abandi. Njye kukubwira ikintu gikomeye. Namenye impamvu abantu bakora inshuro nyinshi batsindwa. Tubyumvikaneho ibintu bibiri. Ubwo nanjye ndahita niyumva. Nukuri kuwiteka kwiga imodoka kugira ngo uyimenye, nugushishikara ugashira ibinya. Yego. Nizi modoka uyubona. Nigishijwe n'abashoferi 3. Sibyo? Rimwe nkatangira kwiga byagera hagati umwana akaba yarwaye, nkongera nkiga byagera hagati umwana akaba yarwaye. Ukabireka. None nkahura n'abashoferi rimwe na rimwe binyatsi. Ukanasubirayo bya bindi bya mbere warabyibagiwe. Ariko njya kwicara nkavuga intubu ningewe na perime. Uzi ibintu nakoze? Nakoze ikintu bita guheba mu ikofi. Ndiga. Hanyuma mpeba n'ikintu bita umwanya. Najyaga nkora siporo mu gitondo ndayiparika.
kuko njyewe ibintu byose nshaka mbikora mu gitondo nibwo mba afite imbaraga. Urabanza wiga imodoka. Mwarimu ninjye yaheragaho yigisha mu banyeshuri bose. Saa 12 nibwo twaturukaga mu rugo aho ntuye. Nkava mu rugo niga nkagera i Kigali kuri tapi. Kuri tapi baratwimura batujyana mera neza naho njyayo. Mera neza barahadukura batujyana hano Norvege naho njyayo. Nizi modoka kugeza ubwo umva vitesi ya mbere, iya kabiri, iya gatatu, metrize ikintu bita vitesi. Ugiye mu kizamura tsinda. Ngiye mu kizami. Ngwiki? Naragenda yikata. Nagiye muri parikingi utunota. Ntago baba barashyizeho imiyaga kuko uri umusitari. Abapolisi bashyiramo imiyaga. Ikose bagiyeho ryaba ari iry'ubusa. Ubwo umupolisi washyiramo imiyaga haba hahiye. Yego turabashuhuje. Turabashuhuje muri make bakora akazi. Uvuga ngo kanakomeye. Nta n'amafaranga bahemba umupolisi. Njya ndeba ukuntu abantu imirambo ibiri mu muhanda bagonganye. Hari ubwo hamagara musaza wawe? Ni polisi. Aho moto yagonganye ni gare. Aho ni polisi. Kandi banadufasha kugerageza kurwanya impanuka. Urabona ko impanuka zagabanyutse cyane pe. Merutse guca ku mumotari ndi gutega abapolisi barakatu. Ndangije ndamubwira ntukuvuma abapolisi niko natwe tuvuma abamotari. Oya ubwo wabivugaga n'umunyamafuti. Abamotari sha wasanga ari na samperime. Okay, uko biri kose turabashuhuje kandi bakomeze bakora akazi kabo neza batabera. Hariya mu muhanda baba bari kumwe n'Imana. Yego. Hanyuma abaganga. N'abaganga se? Abaganga sishaka kubibagirwa nabakunze mu gihe cy'umwana wanjye w'ifura avukiye amezi 6. Avuka anywera amata mu zuru do. Abaganga uracika bakakudoda bakakurundanya ugataha uri muzima. Abaganga bubahwe kabisa. Bubahwe. Uwo mwana wanjye yavukanye amagarama 900. Nta n'ikiro kimwe cyari kirimo. Ariko yahavuye sha hari ikibogari. Ni cyafande afisi. Yego cyafande fisi. Ariko rukimeze. Bira n'abaganga babigizemo uruhare bakoreshejwe n'Imana. Hanyuma nongera kubakundira ukuntu nanjye nagiye njya kwa muganga napfuye nkava ndi muzima n'abana bari abantu bubahwe. Hari umuririmbyi yaririmbye avuga ngo kwa muganga baradoda iminsi ikicuma. Abarimu rero nabo. Abarimu njya ndeba ibintu ayivana nkorera. Niwe bucura. Nkareba ukuntu kubagana agavuga ino muntu mwiriranwa afite ibibazo. Burya niyo mpamvu nta mwana wapfa kumbwira ngo mwarimu nubwo haba abarimu b'abagome. Hari abarimu b'abagome ariko nizere ko iki gihugu kizajya kibirukana. Tuzajya tubatangira raporo. Nta mwarimu akwiye kuba umugome. Umwarimu akwiye kuba umubyeyi kuruta twe. Kuko bari abana barakubagana bakora ibidega. Ni nabo babana nabigiye kinini. Yego ubwo rero turabashuhuje. Abandi nabakunzi banjye Cyprien. Ariko n'abanyamakuru wibuke. Mushuhuje. Ariko shuhuje abanyamakuru Imana imbabarire. Shuhuje abanyamakuru nasuhuza Kenisi. Uramwemera? Ego komana. Kenisi ndamwemera kuko ni ameze nka bamwe bose navugaga. Ni umuntu ushobora kugira umumaro ugize umumaro mu gihe cye. Hasuhuza n'umuntu witwa Nikodemo. Nikodemo uramuzi? Nzaho yankuye. Kuri Magic FM. Yego. Ariko ko hari undi munyamakuru nawe utoroshye ndamwibagiye. Reka dusuhuze na Pastor Kirofasi Barore uhagarariye abanyamakuru itangazamakuru mu Rwanda. Yego. Hanyuma ni Mama Charlene. N'abanyamakuru dusuhuje na Scovia ariko. Yego ariko na Cyprien mu musuhuze of course. Yo sha Cyprien reka nkubwire. Kubeshya si icyaha ni icyaha. Umurongo urimo n'uwugumamo. We nta nuzagukira. Amen. Yego. Yego ni Mama Charlene abakunzi ba Mama Charlene official n'abafana banjye nabura bashuhuje ndabakunda wa muntu abantu bankunda buriya bari abanyamwuka nabo rero ndabakunda cyane. Ni Mukeshimana Emerita rero turi kumwe mu kiganiro kandi akaba ari umukristo wo muri ADEPR wo mu Nyakabanda ariko disi ndasuhuza ni wacu. Nyamwanga iyo byavuye shuhuje n'abantu biwacu ku bakristo biwacu mu Nyakabanda. Hanyuma rero ngira ngo mvisha akantu nsorejeho
uravuze ngo umukristo ntabwo wo muri woroshye. ADEPR. Yego. bivuze ngo byanga bikunze ahantu nshaka kugana. Ntabwo woroshye. uyu munsi itorero rya ADEPR cyangwa se idini uko babivuga kose ni itorero risa nkaho ryaciye mu bintu byinshi bitandukanye kandi bikomeye, ndetse hagiye habonekamo n'abantu basohoka, habonekamo n'abantu nyine bitwara ukundi kuntu, nabaza gutanga ibiganiro by'ubugome ngo bakorewe muri ADEPR n'ukuntu ryapfuye ritakiri itorero. uyu munsi rero ikibazo ngiye kukubaza, ngiye kukikubaza nk'umukristo wa ADEPR, kiri noneho cyongeyeho umuvugabutumwa. Yego. uyu munsi wakugira umuvugizi wa ADEPR, wenda akakubwira ati mbikugize umunsi umwe gusa, niho ibihe bintu nka 5 ubona wakwihutira guhita ukora? Ibintu nakora muri ADEPR ntibikira nka 5. narigenje mpita nsubiza ako kanya. Ubu se ndavuga ikintu cya mbere nakora bangiza umuvugizi wa ADEPR, icya mbere. Hako sinzi ko byakunda. Ibintu nakora se byabaho? Abakristo babimenyera. Nabanza nkajya ku ikosi. Yego. Kandi wasubirayo. Ndakura hese nayobora ADEPR nyiyoboresheje Bibiliya yonyine. Nayoboza n'imbunda. No. Nta muntu nabanza ngewe nkajya ku ikosi. Agakosi gato ka gisirikare pana ka gipolisi. Ariko urumva ubwo se byakunda kandi nyine nibyo nkubwira. Ariko mwese ndakubwira ibintu wenda turi bubihuze bikunda. Yego. Muri make nabanza nkajya ku ikosi. Nta musivile wayobora ADEPR. Afite ibintu bya mama urareba. Haleluya. No. Aho bageze bakwiye kuyobozwa Bibiliya n'imbunda. Cyangwa n'inkoni cyangwa ibihano. Yego, cyo ni icyambere. Ninkubwiye ko ntapfa guhita nyiyobora gutyo. Ngo nza n'ibintu by'imisaraba ku gatuza byonyine. Nugushyiramo n'izindi mbaraga z'umubiri. Yego, kuko bamaze kuba ibigande, bamaze kuba abantu batumva Bibiliya, kandi buryo umuntu utazumvira Bibiliya. Umuntu utazumvira Bibiliya niyo ntwaro yoroshye itagira amahane Imana yatubarije. Yaduhaye. Ariko ifite n'izindi. Burya Imana ifite imbunda nini, ifite na za pisto, ifite amande n'ibihano, ifite n'ibifungo, ifite ibintu byinshi ikoresha. Ariko mu bintu nakora muri ADEPR, ikintu cya mbere nuko nashyiraho amasengesho atari udusengesho. Yego. Ikintu bita amasengesho ahoraho. Amasengesho nashyira muri ADEPR ntago ari ayo kuyoboza ubwonko gusa, nayo kubwira Imana ngo Mana nyirimo. Uribuka umuntu witwa Salomo? Yego. Imana yamubwiye ngo asaba icyo ushaka, ntasaba umufungo, agasaba ubwenge. Akabwira Imana ngo mpubwenge, hanyuma mbashe kuyobora aba bantu bawe. Nkurahije ukuri nta muntu wayobora ADEPR, nta n'umuntu uzayishobora adakoze icyo kintu. Uri kumva? Yego. Icyo kintu nako wenda mbivuze nabi. Ngewe mbona ari intwaro ya mbere nakoresha mbere yo gusohora amategeko n'amabwiriza n'amahame. Habamo muri make abanyabyaha bakora ibyaha ushobora no gusanga mu gihugu nta babikora barimo. Kandi impamvu bahakeneye ubwenge bwo kubayobora nuko abikora afite Bibiliya abwiriza abantu bose bamukurikirana. Wabona ijambo yigisha, wabona ukuntu yigisha no kujya mu ijuru, wabona n'ibyo ukabona ntibihura. Kandi habamo abantu bazi kuririmba sha, harimo abantu bahanura bakuzura umwuka cyangwa kuko Imana ibavugiramo. Hanyuma rero abo bantu bameze gutyo ntushobora kuza gutya n'ubwenge, n'abantu b'abatekinisiye mu byaha bazi no gusiribanga ibimenyetso ntumenye ko ari bo babikoze. Yego. Kandi nanone ni itorero ririmo abanyamwuka. Sibyo? Bamwe basenze Imana ibyatsi bikaka. Yego. Bamwe basenze Imana ibyatsi bikaka. Bamwe basenze Imana ikavugana nabo. Bamwe basenze Imana bakubaka insengero. Yego. Bamwe bagize amatorero kandi abantu bakaza kubayoboka aribo Imana ihamagariyeho.
harimo abantu bafitanye ibigwi n'Imana, harimo abantu Imana yivaniye muri morugira babwira iti nimuze mu nkorere, hari abantu Imana yivaniye mu burayi irabimika, hari abantu bavugana n'Imana gutya mbona nkubone muri iri torero avuga ngo amina. Muri iri torero hari abantu bakorana nayo, muri iri torero hari umuntu ukuvuma bikavumika, hari abantu bahamagariye rikitaba, muri iri torero hari abantu bafite amakuru y'itorero n'ay'igihugu. Urumva harimo ibintu bivanze. Muri iri torero hari umuntu wakubwira uti ibyo akuvumye bigahita gute bikakubaho. Hari abantu hoya ntago ari umwe. Hari abantu bahamagara Imana ikabatega amatwi, hari abantu bakiri ku gikumba. Yego nuko ngo ni itorero utapfa kuyoberaho, utayoberaho. Ubwo rero nabanza kubwira Imana ni hanyuma muri iri torero muri aba bantu bawe harimo intaragahanga, yego, harimo inzige, harimo intashima, harimo abanyamwuka. Aba bantu bawe mbakuyoborere gute? Kandi ntama n'ihene zose ugomba kuziyobora. Nabanza kubahata amasengesho kandi yo kuyoboza Imana inzira. Icya kabiri nashimangira discipline ya ADEPR. Yego. Discipline ya ADEPR. Iyi ngiyi iriho isanzwe. Ntago iriho. Ave wishinyagura. Maze urabona twabaye abajama. Twabaye ababingo, twabaye abakoboyi, twabaye abarakara. Discipline y'itorero rya ADEPR nayishyiraho itegeko. Wayikanira cyane. Nkubwije ukuri ko discipline yo muri ADEPR nayishyiramo imbaraga n'itegeko rigasohoka, udashaka kuyubahiriza agacaho. Ibyo ubona uyu munsi bari kurengeraho bitari bisanzwe n'ibihe waheraho kuri discipline? Ibyo bari kurengera, ibintu barimo bararengera, ikintu cya mbere ni discipline y'iri torero. Kuko burya discipline ya ADEPR hari ikintu imariye abaturage, abakirisitu bayo. Kandi umuntu wayishyizeho cyangwa ihame rya discipline ya ADEPR ntago ryazanywe n'umunyamubiri. Yego. Kuko discipline ya ADEPR hari ahantu ihurira n'umwuka uyikoreramo. Yego. Yes. Discipline. Nari nkubajije ngo ni ibihe bintu iyo bavuze discipline akenshi ni imyitwarire, uburyo abantu bitwara. Yego, imyitwarire n'imyambarire byose byarahindutse. Ubona byarahindutse ku buryo wakongera byarahindutse nubwo ahantu hageze amavuta. Burya kungo kabayemo amavuta y'inka iwacu bajyaga bayabikamo. Ko nibagiwe ntago bakita kungo, nimba ari umunoga ni mumbabarira narabyibagiwe, nimba ari akanoga babikagamo amavuta y'inka. Niyashizemo ukagatereka ku ziko karayaga, niko muri ADEPR hameze. Ntago yashize amavuta, aracyarimo, ya ntago yanashira. Kuko muri ADEPR harimo umutungo wimukanwa w'Uwiteka ukihari. Harimo isanduku kandi uwo mutungo utarahava ntabwo Imana yahava, nta nubwo yahava. Kuko harimo umutungo mugari w'Imana, niyo mpamvu itagiyita. Mu bintu rero ubona byahindutse, nakifuza ko bigaruka bifitiye ubushobozi. Discipline. Kuko buriya ADEPR discipline igira yari ifite communication n'umwuka uyibamo. Yego, umwuka ugabanutseho na discipline iragabanuka, ariko birahura. Discipline yuko bagufasha unywa inzoga bahita baguhagarika. Ariko n'uyu munsi niko bimeze. Ndakurahiye hari abazinywa kandi badahagarika, kandi bamanyura amazi bakajya no mu kinya. Ariko babikora rwihishwa bihisha. Nyine ni rwihishwa. None se byo babikorera iki? Kwicyo gihe ababikoraga ari nabo bari gukora ibi. Erega nta dini ryaburamo abantu nk'abo. Yego, ariko mbere ntabwo ari uko byari bimeze. Kuko ubu ngubu n'umuntu ufite agafaranga cyane. Yego. Wa muntu uganuga atari koko twumvise ngo unywa inzoga, agahita avuga ati ahubwo nimumbwira irangira isigura urusengero rwose. Ahubwo akabayisha dosi. Yego. Ariko ko twumvise ngo hari umugore winjira, ahubwo iriya korari harya izasohoka ryari ngo nyugurire uniform. Uyu mwuka rero uri kuba ntabwo ari umwuka mwiza. Muri make nibyo ngibyo byagahindutse. Discipline ya ADEPR. Ikindi nahindura,
ku kintu cyerekeranye n'imihamagaro. Imihamagara ukuntu bari kwimika. Sibye ko ubu ngubu bitangiye kujya mu buryo, ariko ibintu byabagaho bashingiragaho bimika. Bashingiraga ku gafaranga. No kuvuga ngo uyu munsi umuntu uri nashingira ku mpano. Umuntu urishumbye uko birarimo aragerageza hari nicyo warushatse kuvuga. Oya aranabikora, akora ibyo mu gihe cye, ntako atagize. Reka nze nkubwire. Umuntu uyobora ADEPR ko ari igihangange. Reka nze nkubwire. Ndashaka kuba umuvugizi wa ADEPR w'umunsi umwe. Umunsi umwe mama Charlene umuvugizi wa ADEPR umunsi umwe. Urumva? Ubu ngiye kuba umuvugizi wa ADEPR w'umunsi umwe. Uri kumva? Uyu mugabo uyoboye ADEPR. Nkubwije ukuri ko nta muntu wayobora ADEPR utari umunyembaraga. ADEPR nshaka kukubwira ngo ni itorero ridafite aho rihuriye nayo ujya ubona. ADEPR ni itorero ritibaruje ku muntu. Yego? Andi matorero abaruye ku bantu. Sengera kwa runaka, sengera kwa runaka. Byaba na ngombwa yagwa mukagwana. Agahita agurisha n'urusengero. ADEPR si uko rimeze. ADEPR uzayirebe umuntu arayiyobora hakaza undi akayobora hakaza undi, ntabwo ari itorero ry'umuntu. Ariko nubona umuntu yimikiwe kuza muri ADEPR ngo niwe uyiyobora ujye umubanira. Uvuga uti mu minsi yawe ni wubahwe ntukamuvuge nabi. Kuko Imana iba yamaze kubona ko agomba gukora ibyo mu gihe cye. Ikindi rero nakora. Nkubwije ukuri ko nakubita ntababarira. Ku bantu bakoze amakosa. Ni gute umuntu atumugore cyangwa gaturugo bifatika binaboneka. Ejo bundi agakururana agakobwa. Mu gitondo agakururana agakobwa ngo tugiye kwerekanwa. Yego. Biraba. Ni nk'ibyo wavuze biba rwihishwa. Nabyo ni ugutekinika nyine. By'ugutekinika. Ariko nge nta muntu watekinika kuko nasohora amabwiriza akomeye. Ariko noneho shaho bigeze kuri YouTube. Bigeze kuri YouTube ndi umuyobozi wa ADEPR. Yego. Nafata abahanuzi bo muri ADEPR nasiga bangahe? Nafatira imyanzuro abantu baza kuvuga ubutumwa kuri YouTube nabaza guhanura ngo Imana yabatumye. Bari abantu bishe ibintu, bazambije ibintu, bakoze ibintu biteye ubwoba. Ariko nubundi bariya akenshi ntago baba bakira abakristo bo muri ADEPR. Erega mama Charlene hari ukuntu umuntu aba afite izina ryo kwitwa ngo ni runaka atari runaka. Ugasanga ni akagira ibigwe biri mu bugwari. Ugasanga ni n'itorero ntirimuzi. Yarananiranye. Yego ugasanga ni gaburo ntari heruka. Ariko yajya kwipresenta akavuga ngo ngewe ndi umukristo muri ADEPR. Izo nzererezi rero bazikurikirana zose nazikurikirana kandi ngiye nazajya nitabaza na polisi. Kuko namaze kubona ko abantu Bibiliya barayubahuka kandi imbunda na Bibiliya bijya biyobora igihugu cyangwa itorero. Nahamagara na polisi. Nogiye kumera nk'umwe wavuze ngo Bibiliya biraha na tronovisi iraha. Kwa jina Yesu. Uwanide. Arahari wawe. Yego nare ndumva gahunda ni Bibiliya n'imbunda. Uri kumva Bibiliya n'imbunda rega byose birayobora birakora aho biri ngombwa. Yego. Hanyuma ikindi ni ibintu byinshi. Ikintu cyo kutagira urukundo. Nagishyiramo imbaraga. Birababaje kuba umukirisitu. Yajya kwa muganga ukoma ngo ni umwadepera ariko nta mituweli agira. N'ibifaranga birirwa batanga by'amaturo. Habaho ikintu bita economy. Bivuze neza? Yego nibyo. Nakora ikintu bita economy mu bukungu bujya muri ADEPR. Ikindi ni ukuri ko Uwiteka imishahara y'abarimu n'abashumba n'abapasteri nayizamura. None se si bituma abantu baba ibisambo cyangwa bakigisha inyigisho zidahuye? Barakugira umuvugizi rero. No. Ngewe kumbwira ngo umuntu uyoboye wenda ADEPR sinzi ayo bahembwa. Ngo ahembwe miliyoni zingahe. Hanyuma mwarimu na mudugudu abana bakicwa n'inzara kabura minerivare. Nkurahiye Uwiteka ko aya mafaranga twayagabanya.
imishahara y'abarimu n'abapasiteri n'abashumba nayizamura kuko baba barihebeye mu nzu y'Imana. Uri kumva? Hari amaturo babara buri munsi bakayagiraho uburenganzira. Umuntu yirirwe mu rusengero nta kandi kazagira. Njyewe ibintu biranangerageza. Nta kandi kazagira. Hanyuma bure minerivare y'umwana uri muri segonderi. Yiriwe abari bifaranga ibigeragezo bashyira ku bantu bo babishobora. Imishahara irambabaza so kukubeshya. Yego. Ntago nyizi ariko nzi ko ntayo bahembwe iyo mbabonye mbona bahembwa make. Umuntu ikote rimunukireho. Hafite miliyoni z'abakirisitu ngo hinjiye aya maturo, ituro ry'ishimwe mu izina rya Yesu. No mu bintu bazakurikirana nkuko bagabanyije abakozi. Kara kandi narakemeye ko kugabanya abakozi. Ezayi ni yubahwe. Kara kantu ni keza. Kuko burya harimo no kugerageza abanywesha ururimi. Abajabaguza. Kara kantu kandobanuriye abajabaguza n'abanywa neza amazi. Kara abandobanuriye. Ariko noneho akaniza yakadukoreye. Nukuri kuwiteka nge mbaye umuyobozi nahera ku mishahara. Mwarimu shakambara neza. Pasiteri akambara neza. Umuntu yajya no muri pasi agasa n'uwakoreye Imana. Ubundi aya mafaranga ajya he? Ntekereza yuko wenda nonaha Izayi ntitwamurenganya kuko aracyari afite akazi kenshi ari gukora. Aracyari mu ivugurura. Ariko nge narimvuze nge bampaye ubuyobozi bw'umunsi umwe. Ni wowe bampaye umuyobozi bw'umunsi umwe. Ako mwazabomaye. Yego. Nukuri kose nta mukene wabaho w'umwarimu. Mbere yuko nkora ibintu byose. Mbere yuko nzamura itorero. Mbere yuko ibintu bimera gute. Nahera kuri mwarimu, hakurikizaho pasiteri, hagerekaho umushu. Nahera hasi. Kuko iyo umuntu yahaze ashayobora neza. Ubundi umubona nk'aya mashaka afite kuri kamera. Nuko nzi ko ndi burya icyo shaka. Ariko nzi ko ndi buburari. Nazana n'umushiha, n'umutima mubi, n'ubugome. Ariko iyo nibutsa aho ndara, nakibuka aho ntaha. Amina. Mitambwira Imana nti ndi bukuvuge neza. Bishatse kuvuga ngo iyo ufite amavuta y'ibirayi muri wowe nayo umwuka wera akora neza. Nakita ku bayobozi baryo. Yego. Hanyuma uvuze cyane ku bayobozi, kuba Kristo wakora iki? Kuba Kristo ngiye nayobora ubuyobozi bw'iki gihugu nabugenderaho. Kwegereza abayobozi abaturage no kugira ngo babashe kumenyekana n'ibibazo bafite cyangwa ibisubizo bafite. Nakegereza abaturage ubuyobozi kugeza ubwo shyiraho n'isibo nanjye. Ariko ibyo ngibyo mu itorero ubanza biriho. Hari ibintu numvise bavuga niba ukuntu babyita ya matsinda. Yego. Amatsinda bagenda bita amazina kugira ngo abantu babashe gusurana. Nabishyiramo imbaraga kugira ngo uwarwaye amenyekane, uwapfushije amenyekane, ibibazo by'abaturage by'abakirisitu nabikurikirana kurusha ikindi kintu cyose. Yego. Wenda abadukurikiye akavura kari kaguye gatoya nuza kubyumva ntugire ngo wenda ni ikindi nuko bigenze, kandi nubundi turakomeza ikiganiro ntago duhagarika ikiganiro. Hanyuma uyu munsi tuve wenda ko ugizwe umuvugizi, ibyo wakora n'ibyo wahindura byumvikanye. Uyu munsi ukurikije uko ubona ADEPR uko ihagaze uyu munsi, ni icyo unenga n'icyo ushima? Reka nze nkubwire. Ngewe shingiye mpere nko ku mudugudu wanjye kuko ibyo ahandi sinabimenya. Yego. Kubeshya ne kubi. Ibintu biri gukorwa neza Cyprien. Yego. Ariko iyo wumvise ibigambo biri hanze aha, ahubwo ndi bunenga abantu bayivuyemo. Naho ngaho nkubwije ukuri ngewe nteranira iwacu mu Nyakabanda. Niho nteranira buri cyumweru, kereka iyo nagize ivugabutumwa cyangwa n'indi gahunda ikomeye. Nkunda ikintu bita amateraniro. Nteranira ku cyumweru iwacu, nterana iteraniro rya mbere. Yego. Ni naho ngira yo kwigaburo gahunda zose ni iwacu nzikorera. Ariko imikorere mbona nukuri kose naho igihe kigeze mbona babikora, barabigerageza. Ahubwo ngenda nenga abantu baza kuri kamera bakaza gutuka ADEPR kandi barayisengeyemo cyangwa banayirimo, bakajya batema igiti kandi bakicayemo.
iyo umuntu yifashe akaza kuri kamera, ADEPR nta rukundo bakigira, bangiriye gutya na gutya. Ntabwo ibintu ADEPR yankorera byaruta iby'umuryango wanjye wankoreye. Ntabwo ibintu ADEPR yankorera byaruta ibyabo dukorana. Sibyo? Bishatse kuvuga ngo kuba nakumva ko ADEPR hari amakosa arimo bakora, tubigira ibintu birenze, kandi ADEPR yubatswe ku isi, yubatse hagati y'abazimu n'abadayimoni n'inkozi z'ibibi, aho intebe ya Satani iri. Bishatse kuvuga kuba bankosereza bibaho, kuba bangirira nabi bibaho, ariko kuba babikora nkarenga, haza kubigira ikiganiro nyituka nyisebya, narayiririyemo nkayinyweramo, narize kugenda nkiga gukambakamba. Uri kumva? Ndakumva. Hakagira ibintu byiza nyibonamo, ariko kuza hano kuri kamera, kuza kuri kamera nkaza ADEPR yari ya kera yarapfuye, uribeshye. Bira bintu mbibona nk'ubugwari. Nkuko utaza gusebya mama wawe. Mama ni umusinzi, asambana n'abagabo, basaza banjye n'abajura. Nkuko utaza kuvuga ibyo bintu hano, ntabwo ari ukwiye kuzana ADEPR hano. Kuko ADEPR ntabwo bagira Bibiliya yabo, batwigisha Bibiliya imwe. Sindumva umushumba utwigisha gutukana, sindumva batwigisha guhangana, ntabwo baratwigisha guhanura ibinyoma, ntabwo baratwigisha guta abagabo no guta abagore, ntibaratwigisha amafuti n'amakosa. Batwigisha ibintu byiza, hanyuma amahitamo yabo bigisha bakora ibibi. Nimba mbyaye abana 8 hakavamo 5 beza, abandi bakaba babi, ntago bivuze ko nabaye umubyeyi mubi. Ntago ADEPR abantu bakwiye kuyivuga nabi. Imvura yaguye, nzongera mba umuvugizi irindi rimwe. Nzongera mba umuvugizi irindi rimwe. Ubundi wongera uyivugire. Uyangenza mu muvugizi wa ADEPR w'iminsi mike. Yego, urakoze cyane, reka tugushimire. Ariko kandi dusoza ikiganiro, wowe ubwawe wivugira ijambo rikomeye. Uravuga ngo ubaye umuvugizi, wayobora ADEPR witwaje imbunda. Bishatse gusobanura yuko uyoboye uyu munsi hari ibintu bikomeye ari guhura nabyo. Uriya ahubwo bajya mumubanira, uriya mugabo arakomeye. Niyo mpamvu rero ngira ngo maze ngiye kuyobora abantu bo kuri YouTube bibari danje, naho ureba umuntu wikoreye bamwe harimo n'intaragahanga. Uriya mugabo Imana imutiza amaboko. Icyo nashaka kuvuga rero ko ari kugira ngo mwisengesho ugiye gusenga umuzamure kugira ngo Imana imuhe imbaraga, n'abandi bayobora ahandi, n'abandi bayoborana. Bari kuyobora abamanuke pfiye n'abajya hariya. Karibu rero senga Imana. Mana, ndasengera abana bawe, ndabasengeye mu izina rya Yesu. Sengeye itorero rya ADEPR n'uriyobora, kandi sengeye abariyobora muri rusange, sengeye abarisengeramo, kandi ndasengera n'abantu barivuyemo, ndasengera n'abaririmo bataririmo. Natuye umugisha kuri ryo kuritabara, kandi buri wese amenye umwanya we, kandi buri wese abona aho ahagarara, kandi uzasobanura ibidasobanutse mu izina rya Yesu. Amen.